ngize umugisha uyu munsi wa none wo kongera kubana namwe kubw'ubuntu bw'Imana n'ineza y'Imana n'urukundo rw'Imana, kandi ndabashimiye mwebwe mutwereke ko mudukurikiranye iminsi yose. Imana ibaha umugisha, hari abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari hanze yacyo, mwebwe mwese Imana irushaho kubahira cyane. Murakoze. Nitwa Bosco Niyibikora, ntangiye mbibwira turushaho no kuza kubabwira icyo Imana yabadutumyeho. Murakoze cyane. Reka muri byose tumanze dusenga Imana, twiragize Imana kugira ngo irusheho kubana natwe muri iki kiganiro tugiye gukora. Turagushimiye Mwami, urera ugakiranuka, uri Imana igira neza, wabanye natwe mu bintu byose twaciyemo, waraturengeye, waraturwana utubera ku rugamba, watubereye Imana, watubereye byose, watubaye iruhande abantu bagiye, wadufashe ukuboko abantu baturekuye, wemera kuturinda nyuma y'uko iduhiga byadushakishije, wakoze ibidasanzwe. Ngonyemera rirakanya nk'aka ngaka abantu bose baduteze amatwi, ubaha umugisha, abantu bose bakurikiranye ibiganiro byacu, abantu bose barushaho kubana natwe umunsi ku wundi, reka ubagire neza, ubarengere muri byose, ntaba ari twebwe izina ryawe riganze. Mu izina ryawe urakoze, urakarama, nsenze nizeye, amen. Murakoze. Nyuma yo kubana namwe mu biganiro bigiye bitandukanye, nongeye kugaruka kubw'icyo Imana yambwiye ngomba kubabwira. Ariko mbere na mbere hari ijambo yamaye tugiye gusoma riri mu gitabo cy'Itangiriro ibice 28 umurongo wa 15. Reka turisome mu izina ry'Uwiteka. Itangiriro 28:15. Reka dusome. Haravuze ngo, dore ndi kumwe nawe kandi nzakurindira aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nakubwiye. Amen. Imana ibaha umugisha. Ndabashimiye cyane, shimiye Imana yongeye kunyemerera nkaba ngihumeka umwuka w'abazima. Nawe ku ruhande rwawe hari icyo washimira Imana, kuko Imana yakoze ibikomeye, ibasha kukurinda. Benshi baragiye, abandi barapfuye, ariko wewe uracyahumeka mu bintu byose. Iryo ni ishimwe rikomeye cyane. Niyo mpamvu n'ibiguhiga byaje mu kuza bigasanga Imana igufiteho umugambi, ikemera kukurinda hagati mu byaguhize. Dushimiye Imana yatanze ingabo nyinshi, dushimiye Imana yakubereye maso, dushimiye Imana nanjye yambereye maso. Imana yemeye kwigwatiriza mu bintu byose kugira ngo uyu munsi uba uri guhumeka, uba uri kunkurikirana, nanjye mbe ndi kurushaho kuvuga icyo Imana yakuntumyeho. Murakoze. Ijambo ryatubwiye ngo, dore ndi kumwe nawe kandi nzakurinda aho uzajya hose, nzakugarura muri iki gihugu, ntabwo nzagusiga ntarakora ibyo nakubwiye. Bishatse kuvuga iki inshuti y'Imana udukurikiranye? Birashoboka cyane yuko mu itangira ry'urugendo wagendanye n'abantu, wabanye n'abantu, yewe ukorana nabo, banaguha icyubahiro kirenze uko wabitekerezaga, ariko kubera ko ari abantu baragiye bagusiga mu byo mwakoranye, usigara uri wenyine. Ariko nubwo wasigara uri wenyine, wasigaranye n'Imana. Dushimiye Imana asigaranye nawe muri byose. Ntabwo Imana yigeze ikwirengagiza, kandi uko bizasa kose, igihe isi yari yasamye ishaka kukumira bunguri, nibwo Imana yagaragaje ukuboko kwayo, igaragaza gukora kwayo, igaragaza gukomera kwayo, yemera kukurinda. Abandi barapfa, urasigara. Aho baguye ni Imana yagufatiye ukuboko, aho abantu baruhiye ni Imana yagoreye imbaraga zikomeza, aho abantu bagiriye kure ni Imana yagufashe ukuboko ikwegereza ubuntu bwayo. Dushimiye Imana. Niyo mpamvu muri iki kiganiro Imana ikubwiye ngo iri kumwe nawe, kandi ntabwo izagusiga, izagendana nawe. Nubwo abantu mwagendanye bakaguta, ariko yo nta mugambi ifite wo kuguta. Ndagira ngo nkubwire ngo ibiguhiga byabayeho bigerageza kukurwanya kugira ngo bikwice, hanyuma nyuma y'ibyo byose ntabwo byigeze bigutinya n'ibyagushakisha, ariko byatinye ikiri muri wowe. Ikiri muri wowe ni isezerano ry'Imana, ikiri muri wowe ni icyo Imana yakuvuzeho. Niyo mpamvu Satani yakoze amasengesho menshi kugira ngo aguhitane, ariko asanga umugambi w'Imana akumenye, Satani ataramenya ko uzabaho. Niyo mpamvu Imana ikikurinze, niyo mpamvu ugihumeka, niyo mpamvu Imana ikuntumye aka kanya, ikubwiye ko iri kumwe nawe. Humura.
amahumura, Imana iri kumwe nawe. Wa musore, Imana iri kumwe nawe. Wa mukobwa, nubwo uri mu muruho, Imana iri kumwe nawe. Imana irakubwiye ngo nyuma y'ibyo byose, nyuma y'uko ibintu byagiye, nyuma y'uko abantu bagiye, nyuma y'uko wasuzuguwe, nyuma y'uko wageragejwe, nyuma y'uko watesha agaciro, Imana irakubwiye ngo humura, iri kumwe nawe, izakurinda aho uzajya hose, izakugarura mu gihugu. Bisobanuye umugisha. Ntabwo Imana izagusiga, ntabwo Imana izakwirengagiza, ntabwo Imana izaguhana itarasoza icyo yakuvuzeho. Nibyo koko biragukomereye, urarushye, uraremerewe, ariko mu kuruha kwawe niho Imana igomba kugaragaza kwera no gukiranuka. Mu kuruha kwawe niho Imana igomba kwiyubashishiriza. Mu kuruha kwawe niho Imana igomba gukorera. Mu kuruha kwawe niho Imana ije kugutabarira. Mu kuruha kwawe niho Imana yongeye kugukomereza. Mu kuruha kwawe niho Imana yongeye kukurwanira. Imana yitegereza Yakobo ubwo yari mu rugendo avuye mu gihugu cy'Iseyiri agenda yerekeje i Harani. Iramubwira ngo Yakobo, nubwo mwene so yakugenjeje, njye Uwiteka dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, nzakugarura muri iki gihugu, kandi ntabwo nzagusiga narasoza icyo nakubwiye. Amen. Dushimiye Imana yo kwigufiteho umugambi, nubwo witegereza ugasanga ibyawe byamaje kurangira, ariko nyuma y'ibyo byose haracyariho ibyiringiro. Ni kwitwa Yobu yavuze ngo haracyari ibyiringiro y'uko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Uhumure mu bigeragezo uri gucamo, uhumure mu ntambaro uri gucamo. Hari ibyiringiro byo gutabarwa n'Imana, hari ibyiringiro byo kurengerwa n'Imana, hari ibyiringiro byo gushyigikirwa n'Imana. Mu kazi kawe hari ibyiringiro, mu kwiga kwawe hari ibyiringiro, mu gukora kwawe hari ibyiringiro, aho utuye hari ibyiringiro, mu bana wabyaye hari ibyiringiro y'uko Imana iri kumwe nawe, hari ibyiringiro y'uko Imana itazagusiga, hari ibyiringiro y'uko Imana itazakureka, hari ibyiringiro y'uko Imana itazakwirengagiza. Amen. Imana iguha umugisha wowe wari udukurikiranye. Ndagira ngo nkubwire ngo nyuma y'umuruho n'umubabaro waciyemo, Uwiteka ari kumwe nawe, yemeye kongera kugaruka kugira ngo asoze icyo yakuvuzeho. Shalom. Amen.